Mutabazi abantu barakuzi kuva muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda na APR nyirizina mu Bufaransa barakuzi, ariko uva muri famiye izwi muri uyu mukino. Hagati ariko nagira ngo ubanze umbwire abakinnyi muri famiye y'abatabazi abakinnyi bose, ikibazo cyanjye noneho mbone kukigarukaho. Ari Mutabazi Aline yakinnye mu ikipe ya Kaminuza akinnye muri APR hamwe muri National Team yarakinnye. Hari Dr. Mutabazi Eric nawe mukuru wanjye nawe yarakinnye, yakinnye muri Crystal akina muri Blue Tigers, yavayo ajya gukora PhD hanze no muri Scotland mu Faransa twakinanaga, ariko yakinaga mu kindi cyiciro. Noneho hari Mutabazi Jean Claude nawe yarakinnye, yakinnye mu Seminari ahita ajya mu by'ubupadiri n'umupadiri, ariko aracyakina nawe akora akina vuba bisanzwe mu basaza. Abitwa Mutabazi Emmanuel nawe yarakinnye, yakinnye muri Petit Seminari, yakinnye muri Université ari umupasiteri nkanjye. Hari Mutabazi Jean Bosco we wari Libero, umusore w'Umunyamerika, nawe yakinnye muri kaminuza akina n'umuraperi. Hakaba na Mutabazi Bonne nawe yakinnye muri kaminuza ariko cyane cyane akinnye muri APR. Ubu mperuka mu Bufaransa. Naba mu Bufaransa. N'abakinnyi Isaac wakurikiye ubara kuko cyangwa imibare yagusize, icyo mbona cyo barenze batandatu. Barenze batandatu ntawabura kuvuga yuko ni famiye yagiye itanga abakinnyi benshi ba vore. Famiye inakomoka ahantu bavuga ko ari igicumbi cya vore, Ndora, Gisagara. Twagira ngo tubwire byagenze gute kugira ngo famiye y'abatabazi yisangemo abo bakinnyi bakomeye kuri urwo rwego n'ubu ngubu ibikivugwa muri volleyball y'u Rwanda byaturutse he? Hari twari dufite papa yari umusportif yakinaga football na volley. Ubwo rero tugitangira kubyiruka ku Gisagara hari ikibuga cya muri metero nka zingahera nka navuga metero 150, hari ikibuga cya vole. Twari twicaye mu rugo tureba match za vole kuko ikipe ya Gisagara ifite yabaga muri deuxième division, ariko noneho ikagira n'abastari benshi baje Jenoside yakorewe Abatutsi witwaga Benjamin na Mikore, umufiseri wa mbere mu Rwanda yakinaga na Bakarabaranga, hakaza witwa Innocent wakinaga mu Seminari, hakaza bari benshi twese nk'ahantu Ashinani nawe uriya mutoza muri no gurupe muri gurupe yakinaga, afite urwego rwiza cyane. Noneho hakayobya abandi bakinnyi bari muri za segonderi, afikaga Felix bigaga muri Petit Seminari, bari benshi bakoraga ikipe bazaga gukina mu biruhuko tukabona bari ku rwego rukomeye cyane, bajyaga batumira n'abanyeshuri biga i Butare nako baba i Butare bagakina. Ariko urumva buri cyumweru twavaga mu misa tukajya kureba match ya vole. Noneho rero muzehe nawe ashima akantu k'ikibuga, ashima ikibuga gisanzwe, ikibuga cya vole. Agira na kafire. Ntiyashyiraho kafire keza ariko kafire gasanzwe, atugurira imipira akavuga rero ngo mu gitondo twarakoraga imirimo isanzwe turi mu biruhuko, nimugoroba tukaba twakora muri jardin, noneho nka saa cyenda cyangwa saa kumi akatureka tukajya gukina, cyangwa muri weekend saa mbiri cyangwa andi manshi akatureka tugakina. Rimwe na rimwe akaorganiza n'amatorno akavuga ati umunsi agareba ikintu ashyiraho, ati umunsi mukine hano hari igikombe, agashyira ikintu nka price iri hariya tukayikinira tugakina itsinze. Nk'ikihe kintu yakunda gushyiraho wenda kiba motive wibuka? Akenshi byabaga ari fruit, zabaga ari fruit, imbuto nyinshi, ariko nyinshi cyane ku buryo abantu bari burye ndaziguza nyinshi cyane. Ibyo rero bikatumotiva. Noneho ari nagiye ndetse notre dame de sito, umunsi umwe baza gukina i Butare tujya kumureba, turamutegereza tubona ukuntu bakina n'ibiki, twumva twese tuba umukino tugomba kuwukina. Ibyo dutangiye segonde primere twarakinaga, bayi ndawe buriya coach Fideli na mukuru wa Dr. Eric mwiga muri sixieme bakinaga na za segonde bakazitsinda ari primere. Ariko urumva primere habaga naho ibibuga bibiri bya vole bakinana n'abarimu babo gutyo gutyo, naho ngaho byagiye bivana, naho tugenda tubikunda ngire ngo muri rusange naho ngaho biva. N'ubundi ni nta muntu yakwita ko ari impano yo mu muryango muri rusange, biri muri DNA.
kuko urebye uburyo mwagiye muzamuka n'agace ka Gisagara nako n'ubu biracyari hari cyo kintu cyo kumva Gisagara bakinnyi beza niho bava reka tugaruke muri kaminuza y'u Rwanda muri kaminuza y'u Rwanda igihe cyanyu mwari mufite ikipe navuga yuko idasanzwe ni ikipe yanasohokaga ikajya hanze kwitwara neza kuri ruriya rwego byaturukaga hehe unatubwire bamwe mu bakinnyi mwakinanye utazibagirwa uho ruzirika ruvuga ati aba bakinnyi nibo beza twakinanye igihe cyose muri kaminuza natangiye gukina icyenda navuye muri APR icyenda karindwi cyangwa n'umunani icyenda n'icyenda nibwo natangiye gukina muri kaminuza noneho tuhageze tuhasanga umutoza Ambasaderi Karabaranga Jean Pierre noneho umutoza mwiza ku rwego rwo hejuru cyane na n'ubu nibyo dutoza ngira ngo byinshi tuyimuvoma muri we kuri technique tactique ni yari umuhanga cyane noneho aradutoza twasanze twari generation nshyashya twasanze abitwa Barurisa Michel Karekezi Paseri abitwaga Bamuyombano abitwaga Rafaire Mwamuzi ndi wari ugiye n'indera twasanze ntuza yose igiye y'abakuru bari bagize minoriti igiye rero dutangira turi abana Graciani Leandre Kajama Eugene witwa Jobani ubwo ni Leandre Karekezi Leandre Karekezi perezida wa federasiyo hazamo Kasiyusi abitwaga ba Peter Bagasana Claude Murambaraga Babizimana ataravunika ndirinde twasanze mura Fideli yaje kudusanga nyuma muri bibiri muri Investor benshi bagiye muri kabisa ba Rurisa bahise biyongera kuri Tofi biyongeraho Jean Luc ba Kasiyusi atwaga Emmanuel Bayingana yari ikipe ikomeye isanzwe ikomeye noneho yongera no gutwara abakinnyi babe muri Investor irakomera koko na coach Jean Marie irakomera noneho twamaze imyaka ibiri dutsindwa pe dutsindwa tukaba dukorana isiganwa bakatubwira ati mukorane isiganwa kugira ngo kabisa izabatsinde tu twavuga ntacyo dukora ariko tugakora se tukabwira se tuzatsinda umunsi umwe koko noneho 2001 tujya mu Bushinwa tugiye mu Bushinwa mu kintu cyitwa Universiade ni competition y'amaniversite yose yo ku isi tureba ikipe y'abanyamerika yatwaye muza Jeux Olympique 2010 cyangwa 2008 niyo barimo bayimenyereza uri mu 2001 bo bateguraga 2008 ni 2008 se si Beijing 2008 Beijing naho niho byabereye noneho iyo kipe niyo yatwaye igikombe itsinze Abafaransa ariko aba Brésiliens twabonye indi level ya vore rero tuje kubera gusohokara ikintu nyine ni uko Minisiteri nta bushobozi bifite ariko ikipe zino kipe zacu zigomba kuzaba zisohoka iyo usohotse ugira experience iyo usohotse upiganwa n'abandi bakurusha ukagira ibyo wigiraho ukabona ko n'urwego rwawe rukiri hasi ukeneye kuzamura ubu twabwiye Beijing turaza abakinnyi bose Universite yose yahamagaye ko muri national team 2001 twashatse kalifikasiyo 2002 twakinnye na Congo yari mufite umusore muremure cyane turayitsinda hano 3-1 ariko experience yose twakuye mu Bushinwa niyo yaduherekeje 2002 mashini yaraje 2002 yaje 2001 irangira 2002 aza nk'umubiri w'umusazi araza noneho twiganzura kabisa twitwara ibikombe byose hari umwaka ubwo ngubwo ngubwo byafashe hafi imyaka itatu kugira ngo tubashe mubigaranzura tubigaranzura ariko harimo nyine niyo experience yo hanze noneho dusohokera u Rwanda tujya muri Bene ntiyatubabaje Bene Cotonou twagomba gukina finale twagomba kuzana umudari pe twagiye n'ikipe ya Cameroon kubera kutamenyera rero kutagira experience nyinshi noneho tukayitanga 2024 ifite 19 ikazi ikadutsinda tukazitsinda kandi ubundi ni ibintu bitaba ubundi umutoza wa Esperance de Tunis cyangwa izo mu kindi kipe ra na Esperance de Tunis yo muri Tunisia yego umutoza yafashe kamera rwose zidushyiraho aravuga ati kipe tuzakina finali yatwica abwira mu kamera bari fata rage kubyo muri ndadukomeye pe twari dukomeye andi makipe twari twatsinze tugeze muri finali duhana Cameroon ni Fapu itaga Fapu noneho amaseta biyo se twayitanga 2024 ariko kugira ngo
mutsindi cyanyu tukumva ngo soko ko twatsinda Cameroon ndatubyuka kaje kadutsinda badutse na tatatu kubusa match babaje morale ijya hasi ikipe muri Kenya Jesu yari ya twatwatsinda majonjora dutsinda ku mwanya wa gatatu n'umwanya wa gatatu turawu twaje tubabaye pe twabaye cyane noneho bibiri na kane bibiri na gatanu turakina apel bwo yari kizi dutwara shampiyona bibiri na gatanu tumita mva muri universite ndangije amashuri mita ngaruka mu rugo muri APR ndumva muri universite ndumva ari aho ngaho kinyo bambwiye ntazibagirwa kinyo bose abakinyo bose bari muri vore abantu twagiye dukina na bari bafite amakarita atandukanye nka coach Fideli akaragara sepu nziza pe we no na Libero Kajama Eugene nta mupira ikintu cyitwa resepu yari spesiyalite yabo ariko Fideli akagira akarusho rero umupira wa nyuma mfite 2023 ushaka igitego ushaka Fideli ukawumuha rwose agakorera igitego abagifite yabaga agifite rwose afite vore nziza akagikora pe twari abahanga muri defense afite jump machine yaserivaga jump service ikomeye na Fideli afite jump service ikomeye ikipe yari ikomeye abantu bose Cassius ndungutse yari muri Amerika ubu ngubu ariko yaje no kumutoza wacu karabara nagiye aje muri ministeri ariko Cassius nawe ni umutoza w'umuhanga nanone cyane pe cyane kwica mu mutwe burundu na twagenye ko tuni ukwica mu mutwe burundu akakumvisha ko ushobora gukora ibintu kandi koko yagushushanyiriza ukuntu ukina wabikina ugatsinda rero mwana bisi tuteye ubwoba ntabwo mu Rwanda nta wundi muntu uzagira umuntu ariste na Cassius bari Andre bari bakomeye Gasana Jean Claude ataravunika umugongo yari akomeye Bizimana Emmanuel nawe ataravunika ivi yari akomeye abakinnyi bose batandukanye bakoraga Ntirinuma urumva ikintu hari ikintu ntibagiye kumenyesha ni uko ikipe iba hamwe za IPRC amakipe y'amashuri cyangwa za universite ziba hamwe ziba zifite avantaje ukomeye cyane muri abana muka niyo mbona muri APR buriya nicyo gituma hari abari abana umuntu batangiye kuzamuka nuko akenshi baba bari kumwe ari famiye baba bari kumwe cyane bari sude ni ukuvuga rero ngo muri universite ikipe ya hamwe kandi dukundana noneho bikatwongerera ingufu ariyo amakipe yose aba hamwe aba afite avantaje ku yandi makipe nkomoje aho ngaho muri kaminuza umuntu yavuga ko ni hamwe hazamukiye abakinnyi benshi wenda ugiye uhuze n'ikibazo cyo muri siporo sikorere ni hamwe mu hantu hazamukiye abakinnyi benshi no muri iyi generasiyo wenda uhereye ku yanyu ukazamuka kuri ba Flavier bantagengwa n'abandi batandukanye hari avantage ya Borussia siporo nyuma yahiza kuvaho uyu munsi ni kaminuza nyine iraho ahantu hari 10,000 by'abanyeshuri ariko ugasanga nta bantu bagera mu 1,000,000 bakina ukibaza se byagenze bite muri rusange bihuye ukibaza kaminuza yagombye kuba igukina mu cyiciro cya kabiri rwose ariko sinzi hari ikintu buriya ntabwo karigikira ikintu cya continuity gukomerezaho abakinnyi benshi kubera amakipe yazanyemo amafaranga abakinnyi barahembwa neza ibintu byose club zabaye nkeya none abakinnyi bafite level nziza bashobora kujya muri barangije secondaire bakakomeza kubakina nk'imyaka nk'itatu n'itanu bakazamuka buryo mukinnyi yarangije secondaire afite chance zindi nyinshi zo imyaka ibiri ko yazamura urwego rukomeye cyangwa itatu ariko nta hantu afite abikorera nta hantu afite yayigisipoza ntuza yiwe tarayiwe nicyo ngicyo ni imbogamizi nakagombye ko ari muri nevesi ariko muri nevesi nayo nyamba bije ya siporo umunsi bazigenera sinzi n'uko ingana ishobora kuba ari nkeya cyane paraporo yenda n'amakarabu mu rwego rw'amakarabu rugezeho ariko numva siporo abantu muri universite se bavuga ni umuntu ariga ubundi yakwiga bijyanye akagenda agakora iki udakinnye gukora iki mu by'ukuri umuntu aba agomba gukina kugira ngo bimufashe no kwiga neza gufasha kwiga neza wubake umubiri wige neza sinzi rero ukuntu wenda minisiteri yenda sinzi ukuntu bazabyigaho bagakora mu buryo ba pije yenda ya siporo bayongera za nivesi nazo ubwazo zizagira zizishyira hamwe zikaba uburyo zigenda zishaka abakinnyi beza gutyo nari na buruse yari nziza neza buruse ko batanga buruse kugira ngo hari umusiporutifu uburyo watsimbaga ntabwo wabonaga abandi babirukana ukibaza kandi baraje baritsindira ukibaza impamvu